Nabyutse mbona nsanga inzu yanjye bayitoboye, ihene zari zirimo zanjye bazitwaye. Ubwo nshakisha nomero nakuye kuri YouTube, mpamagara muganga, ubwo ambwira ko mwohereza 86,000, andi nkazayamuha nyuma. Ubwo izi nomero nanazigukamuhamagara, ubwo mukavugana ukumva uko bimeze. Ni ukuvuga ngo ngewe umujura iyo yibye, waba wibye, waba wambuwe, waba warahemukiwe, waba ushaka gutanga igihano, icyo waba ushaka cyose, ngewe urampamagara, ari n'uwo guhemukiye. Amakuru mashya, updates. Mumeze mute? Nizeye ko meze fresh mwabantu mwe. Buriya baravuga ngo akabi gasekwa nk'akeza. Muri kubona ahantu nicaye, mu by'ukuri nibereye mu karere ka Gakenke ahabereye ibitangaje. Aba basore uko ari babiri, inkuru yatugezeho ko bagiye kwitiza cyangwa se kwiba ihene z'umuturage. Mukandaje mubahe abibibwirire, kuko mpageze ubu nonaha. Barangije bahahurira n'abavandimwe, bahita babakontorora. Ni ukuvuga ngo aba basore uko ari babiri bibye ihene z'umuturage, barangije bahita bafatwa n'ibi bintu mubona bambaye mu ijosi. Jye simbizi, nibwo nkihagera, barabibibwirira. Ariko nitwa Junior, umusore utajya uri imigozi imuhambira. Ikindi, kuba k'umushwi si impuhwe z'agaca, ibyo mumaze kubimenyera umunsi ku wundi. Reka dukurikirane iyi nkuru turebe ukuntu ibintu byifasha. Abaturage ni benshi murabibona, ndetse n'aba basore ibyabayeho murabibona. Ihene ni izi ngo bari bibye, izi mureba aha ngaha ngo nizo bari bibye. Ubu ubwo ndi kuvuga ibintu ntazi neza 100%, uretse ko tugiye kuganira n'abaturage baho tumenye ubundi byagenze bite. Aba bagabo ntabwo wabegera nawe ubwawe bafite bino bintu mu ijosi, keretse uramutse wenda ubuzima bwawe utabukunda. Ariko tugiye kuganira n'abaturage tumenye ubundi bimeze bite, tumenye uwo bibye. Murabona ko batoboye inzu, batoboye inzu. Reka mpaguruke ubundi nibyo byiza. Batoboye inzu, kameramani nabereke fresh cyane. Barangije bafata umutungo w'umukecuru bambwiye utuye hano, ihene. Ndi kubona ihene zigera muri eshatu. Barangije bashaka kuzitiza, bya bindi byanyu. Ubwo ndi kubwira Abanyakigali ngo ni ukwitiza. Bagiye kuzijyana bahura n'ibi byago by'abarinzi b'izi hene. So rero tugiye kuvugana n'abantu bano batubwira ukuntu byagenze. Ese byahereye he? Bimeze bite? Njye nta makuru mfite muri makeya. Mama, mwaramutse? Aramutse. Muri iki gitondo rero dusanze inkuru hano bavuga ko ngo ari wowe wibwe, ari wowe wazirikiye bano bantu hano. Byagenze bite? Ngewe mba mu nzu njyenyine. Yego, uribana? Ndibana. Yego. Nabyutse nsanga aba bahungu bantwariye ihene zanjye nabanaga nazo mu nzu. Yego, izi tureba hano? Nsanga bapfumuye, ubwo nshakisha nomero nakuye kuri YouTube, mpamagara muganga, ubwo ambwira ko mwohereza 86,000, andi nkazayamuha nyuma. Yego. None rero bano bantu barava hano bate, cyangwa se bimeze bite, ko ndeba usa nkaho bafungiye iwawe kandi uri umusivile, kandi umusivile ataba agomba gufunga abantu? Mfite akanomero ka muganga hano nakuye kuri YouTube. Ubwo ngubwo ngiye kumuhamagara, cyangwa untize amayinite arakwitaba, aza arebe uburyo yabakura aha ngaha. Ni ukuvuga ngo ubu gutya ntabwo bahaguruka ngo bagende? Ntabwo bishoboka muganga atahageze. Ntabwo bishoboka. Wowe nta mayinite ufite ngo utize? Nta mayinite mfitemo, wantiza ugahamagara muganga. So abantu mudukurikiye rero, bo ku makuru mashya update, bagiye kuduhereza nimero z'umuganga wakoze ibi mureba hano bya bano bagabo babohewe impande y'umwobo bacukuye biba ihene z'abandi. Duhamagare ngo uwo mugabo ngo niwe uri buze gutuma aba bagabo, ugomba gutuma ngo bava hano. Ndahava bahavuye, ndakurahiye. Abantu mudukurikiye, ndahava hano ari uko bano bagabo mbonye ko bahavuye. Urumva iyi nkuru sinahava itarangiye, iciyemo ariko. Allo? Urumva iciyemo, yitabye. Allo? Allo, allo. Muraho, muraho? Uraho neza? Muguhe aba ari we muvugana, mwakira. Muga. Yego mama. None ko babajura bagaragaye, barava hano bite? Harya ni umwe wibye inka? Ni abibye ihene. Umwe nari nakubwiye ngo 86,000. Nakubwiye ko ugiye gufata ya mazi nari nakubwiye gukoresha wari wamenye ayo ushizeho bari bakwibye, uyabameneho. Numara kuyabamenaho, kubanyanyagizaho. Abantu bariho inzoka, ubameneho n'amazi? Uranyumva? Ndi kukumva. Nizimara kubavaho, ya nimero woherejeho y'amafaranga 86,000 nari nakubwiye, niyo wongera kohereza yandi yari yasigaye mbere nakubwiye. Kandi nakubwiye ati yaba ikibazo cy'uburwayi, yaba ikibazo cy'ubwibwe, waba uri muri Amerika, waba uri mu Rwanda, igihugu cyose waba urimo, genda gufasha, ntabwo bikubwira ngo ndi nawe. Uretse gato, uyu mugabo muntize mutarabamenaho amazi. Muri aho nanone, wa mugabo we? Uraho neza, ninde tuvugana? Njye sinkuzi, ni umunyamakuru nitwa Junior, ndi kuri tera aho byabereye ibyo wakoze. Naho ndimo mvuga nti abantu bariho izi nyamaswa, noneho babameneho n'amazi? Ni ukuvuga ngo ngewe umujura iyo yibye, waba wibye, waba wambuwe, waba warahemukiwe, waba ushaka gutanga igihano, icyo waba ushaka cyose, ngewe urampamagara. Ari no guhemukira waba unkeneye hose, urampamagara ndagufasha. Waba uri mu Rwanda, waba uri mu gihugu cyo hanze, aho waba uri hose, ngewe mpamagaye, haba kuguhanira, haba ari umusore wariye amafaranga, bose ndi kubahana ubu ngubu. Oya, ndi kuvuga nk'ubu nkanjye uri aha nakubona, kukubona nyine n'amaso, kugira ngo umuntu wenda afite ikibazo umwarane. Wowe unkeneye ngufasha online. Waba ufite ubushobozi bwo gushyira essence mu modokari yanjye, ukayishyura bitewe n'aho uri, ikakugeraho kuri tele, cyangwa ukiyizira mu rugo bitewe n'aho ndi, kubera ko mfite ibyicaro bigiye bitandukanye. Uravuze ngo bano bagabo bariho inzoka gutya babasukeho n'andi mazi, n'amazi? Bamenye kugira ngo bave aho ngaho. Umukecuru niba yamaze kubona abantu bamwibye, mwabanyanyagizeho amazi, inzoka zirahita zibavaho, zongere zigendere. Abindi, zana ayo mazi. Bo ariko byibuze umuntu ashobora wenda kuza kuvugisha nyuma bamaze kubanyanyagizaho ayo mazi, ukatubwira byinshi bigiye bitandukanye kuri wowe, kuko urumva ni ibintu bitangaje. Nta kibazo rwose, amakuru yose ukeneye. Ni neza ko nabamenaho amazi aba bantu bari buva aha ngaha? Barava aho ngaho, inzoka zirabavaho rwose, no muri iki kibazo. Turebe, reka bigire turebe. Yes, bagiye kumenaho amazi ngo turebe ko aba bavandimwe babasha kuva hano. Yes, mwe mwari mukurikiye amakuru mashya update. Njyewe nitwa Junior Muranzi. Ibyaberaga aha murabibonye, bateye amazi ku bantu, njya kubona mbona inzoka zibavuyeho, ntago nzi iyo zirenganye. Umuntu ukeneye muganga rero kugira ngo agire icyo agufasha, nimero muri kuzira muri screen zanyu. Ngira ngo turi kumwe gatanu ku kandi. We muhamagare niba hari ikibazo ufite agufashe, niba bakwibye cyangwa se ufite uburwayi bugiye butandukanye, niko yavuze kuri telefone.